Reka babwire rero, abantu bakuru barashukana. Noneho gushukana kwabo, ababigwamo rero tukaba ari twebwe rubyiruko. Bariya abantu bakuru barogana, baraziranye, bumvise bazi buri kimwe cyose. Noneho rero twebwe urubyiruko tugahuzagurika, tugatangira kwifungira inzira z'ejo hazaza. Ejo ushobora gukenera kujya ahantu runaka, ugasanga wahavuze amagambo atari meza. Iyo ufashe abantu bamwe nyine, yenda ukabita ngo niba ari iki, niba ari iminyorogoto, nawe undi nawe agafata perezida we nuza akavuga nyine, akajya amusubirishamo amagambo nyine kugira ngo nyine berekane ko Ugasanga ufashe umuntu w'umunyacyubahiro runaka, uri kumukoresha ibyo wishakiye muri video zawe, ugakata message zimwe kugira ngo utambutse ubutumwa bwawe. Ibyo bintu niwe wihemukira, ntabwo ari abayobozi duhemukira, kuko umuyobozi we afite ubudahangarwa. Niba rero bimeze gutyo, cana ku maso, ureke kurengera, were kuvuga nabi, were kwifungira inzira z'ejo hazaza. Harimo abantu bajya hariya nyine bakavuga ngo ni uguhagarara ngo ku gihugu, ngo ni ugukunda u Rwanda, ngo ni ugukunda Uburundi, ngo ni ugukunda Kongo. Yego, ni byiza nyine kunda igihugu cyawe, ariko ugire aho utarengera, ugire aho utarengera, ugende gake. Ariko umuntu navuga igihugu cyawe nabi, uzamusubize uvuge ati: "Oya, uri kuvuga nabi igihugu kandi ntabwo ari uko bimeze." Ariko usibe kurengera. Ntabwo perezida yadutumye kujya kuvuga neza u Rwanda aba atubwiye ngo mugende muvuge, musebyane, mutukane. Oya, discipline nayo irakonta. Mu magambo yacu yose tuvuga, discipline irakonta. Narabibabwiye, hari abantu benshi bashutswe n'abantu bakuru muri 94, bajya bishora mu mahano, n'uyu munsi bari kurira. Natwe rero twere guhubagurika, twere guhubagurika. Ejo ukeneye serivisi Burundi, ejo ukeneye serivisi mu Rwanda, ejo ukeneye serivisi muri Congo, ariko ibintu uyu munsi urimo bishobora kuzakwefekita ku buryo uzapfa utageze. Niyo Masisi.